ladies and gentlemen, comes this is your man coming Josh, welcome to Munya so aka Babyface. Welcome to the Josh challenge of today. Butera Knowless mu byukuri byaravuzwe ko ngo Rib yamushatse niko twayibonaga nyine kubitangaza makuru bitandukanye ngira ngo harimo n'igihe ya so bavuga ko yabashinjwa amafaranga n'undi muntu runaka babanaga mu kibina ngira ngo ya ni gutya makuru ameze so twagerageje turamuvugisha twumva ibyo dutangariza. Amakuru Butera Knowless ugusanzwe uvuye muri Libu n'uyu munsi harya cyangwa neje wavuyemo ubundi bimeze bite? Bimeze neza. Urubanza mwararutsinze se? Turi kipitsinda bay. We are the winning team. None se nacu puzagura Knowless? Ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 biri confirmé. Reka uravugisha ukuri? Please nimuzabure cyangwa ngo mukererwe muzaze tubyine tunezerwe twishime. Ndagira ngo mubwire neza Butera Knowless COVID ko itagireba ibyavuye muri Libu COVID nage izi Butera Knowless. So COVID na kimwizi tu. So gusa Butera Knowless biraga hari byavuzwe bivuga ko wowe ngo Libu yaguhamagaye ariko wanga mu byukuri kuyitaba bisa nkaho bigoranye mu kuntu urangije wisubiza utya. Oya sinshaka kubira ciro ry'imigani. Sinshaka gusiga inguru ku musozi wacu. Numugabo asa nkaha byanga asa nkukubwira ngo nuje yo ese buriya ni ihe mpamvu ubundi ubundi yakubwiraga ibiki nimure kukagenda ese niki kimbwira ko uzagaruka mahoro uviye ugiye birangira ugiye yo ese ubundi wasanze bimeze bite byarebo risaba cyane byari meze neza nishimye niki kintu wabwira umuntu kuko biravugwa nk'ari babiri ngira ngo niki kintu wabwira umuntu mu byukuri washatse kukubeshya zakwibagirwa n'ukuvura yakwa imifika temba nawe se wowe bivugwa ko wamubeshyeye niki kintu wamubwira none se uracyafite inzika ko bivugwa ko amafaranga yaguhaye yose n'ayandi wiyongeyeho ku giti cyawe kugira ngo ibyo bintu birangire uracyaba ufite inzika ra aho ndagira ngo ubuzima bwawe ubu ngubu buraryoshye amafaranga Knowless yaguhaye se ntabwo wayishimiye nayo wishimira wayakiriye utari ku wundi numvise nishimiye uburyo yabigenje kandi nigeze nambwira ngo I'm sorry. Tom Cruise niki kintu kweri wabwira Kamishi wahawe amafaranga na Knowless Butera akamwongeraho n'ayandi ariko ayo yamwongeraho akaba atayishimiye. Biragoye kunesesa abantu niyo ubigerageje barakurwanya bakakuvuga bakakwanga bakaguhara bike. Ushatse kuvuga iki Tom Cruise? Benadamu fufu niki kintu kweri wabwira Kamishi utarishimiye aya mafaranga Butera Knowless yamuhaye akamwongereraho genda ukorera amafaranga yawe niba hari ikintu kiryo wabo kurya ifungo ryawe mungu araza kugusurwa akakubwira ngo ndaguha amafaranga na byo se nibije ntijya akajya kuyakorera nanjye ndagenda nyakorere n'igifungo ryanjye ahubwo none aba ari nawe uzanya guhe cyane nawe ngo mbonye wongisha inama wowe ko naguhaye yanjye nakugurije warayanyishuye twarangiza nkakujyana no kuri polisi tukemeranya itariki tugakora na yandi masezerano mashyashya ngo itariki 15 ngo nzaba nayabonye byararangiye se kabisa byarangiye ngo nakwishe byararangiye nese ubundi bitarangira nese ari amafaranga wampereje ntago akoresheje lokasiyo yanjye ma ntago ayikoresheje cyakoza byanyigishije isomo kuzongera kuguriza umuntu amafaranga shabiza biri kure erekana ubundi amafaranga wayamereye aya mafaranga ubundi wayamereye nukuvuze nsubize ikirego cyanjye muri Libu nyisubizemo nubwo amafaranga atari menshi nyisubizemo fofo ongera ubisubiremo nukuri kw'Imana ko nta amafaranga naguhaye nkwereke icyo nkukorera njye amafaranga nayafashe ariko Butera Knowless abakuvuze bose kubitangazamakuru ko wari ayo mafaranga ubahaye akahe ka message bavuga Knowless basebya Knowless bavuga bibi byinshi kuri Knowless bati nkomeza urugendo ibyiza n'ibibi byose nzabisanga imbere. Tom Cruise ni yihe nama wageneye Knowless ukimara kumva amakuru y'abantu bamuharabika nyine? Meze utsinde, shuti komeze utsinde. Meze utsinde, shuti komeze utsinde.
Nawe se Fresh Jemmy, wowe ni ihe manuro wahaye sister wawe nyuma yo kumva ibyo bintu byose? Ntagucika intege. Komeza uhatane. Igiza ni imbere. Ntagucika intege. Never give up. Never give up. Knowless, Imanuro Fresh Jemmy yaguhaye na Tom Close wazakiriye utukimara kuzumva. My brother, my sister, my papa, my mama, yeah. Imanuro zanyu narazibonye, niyo mpamvu ngendera ku murongo wanyu. So Knowless mutse nagira ngo nsangize amakuru neza mu byabereye mu rukiko. Ngo hari inkuru yavuzwe ko ngo uwo muntu ngo mwari muri mu kibina ngo yaje kwishyuza amafaranga urangije ngo muragabana ngo ufata menshi wafata makeye. So tugira ngo tubane tubimenye neza. Wamushubije gutya koko? Oya nta stress. Niba udakunze byubona kawigendere. Kamishi Knowless akimara kukubwira gutya? Niba udakunze byubona kawigendere. Wabyakiriye ute? Bofete Knowless ni inshuti yanjye, mvugana franchise. Ni inshuti yanjye kuva kera, muzi atararimba indirimbo n'imwe. Ni umuntu ufata nk'inshuti yanjye. Nabonye abahanzi bagira utuntu tw'uduco two gushaka gukangana hagati yabo, ariko njye ntabwo nkanga, njye ndi umuhanzi. En plus ndi umunyamakuru nkereye abahanzi, ushobora gutuma umuhanzi aba star. Knowless bwa mbere mbona naranyirengagiza, ndavuga se Knowless ufite kunyirengagiza, ntabwo uzongera kunyirengagiza rimwe mu buzima bwawe. Nzakurengagiza by'iteka ryose nanjye. Knowless, se ko ibyo bintu byarabaye? Mamya yuko ibyo bintu Kamishi yabivuze, ariko niba yabivuze ubwo hari yindi mpamvu nazi iraho ngaho. Munyarukire kuri channel ya Butera Knowless, nyamuneka murebe iyi album ye nshyashya.